Muri jenoside nageze ihungabana rikomeye kubera urupfu rw'umugabo wanjye nabonye nitegereje bamunyicira mu maso barayibisha umugabo wanjye niho bagiye n'iwacu bica abana ba musaza wanjye ibyo byose rero byatumaga ndara ntasinziriye nahura n'umuntu cyane cyane turi babiri w'umuntu n'umuntu w'umugabo yaba afite umuhoro ngahinda umushyitsi anabibona umva ubwigunge bwari bwose ubwihebe bwari bwose ubwoba bwari bwose byari byinshi byari bindimo dushishikariza kujya mu matsinda y'ubumwe n'ubwiyunge muri iyo matsinda y'ubumwe n'ubwiyunge harimo ingeri zose harimo abacitse ku icumu harimo abafunguwe harimo abakobwa babyariye iwabo harimo bavuye ku basezerewe mu ngabo n'ingeri zose z'abanyarwanda twahuriye hamwe nyuma rero bakajya baza no kumfasha nababwiye ko narwaye bakajya baza kumpingira urugo rwanjye ntirwasubira inyuma mbona ko bose twabaye umwe mbega nk'uko leta y'ubumwe bidukangurira